Reka mbasuhuze mbifuriza kugubwa neza shuti bakunzi bacu badukunda kuri Mura TV. Nige tuba tubagezaho amakuru agiye atandukanye yaba imyidagaduro, amakuru atandukanye rwose tuba tubagezaho 5 kuri 5. Reka mubwire ngo wowe utameze neza, nkubwire ngo hari igihe kizagera bikagenda neza, none urakenya ariko ejo bizagenda neza, usange nawe uri gukirigita ifaranga nk'abandi. Wowe uri mu majyaruguru, amajyepfo, uburengerazuba, burasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali, nkubwire ngo yambi kabisa. Rero akaba ari weekend tugiye gutangira, mbifuriza gukomeza kugubwa neza. Fata isegonda rimwe ryonyine gusa aho dukorera ikintu cy'ingenzi kiradufasha nawe kigufashe, nukanda subscribe niba utayikora. Ngushimira cyane nawe wamaze kuba wayikora. Uyu mugoroba rero muri kano kanya tuje kuba tubagezaho inkuru zivuga ku myidagaduro. Tuje kubabwira rero ku nkuru y'igitaramo. Ni igitaramo gikomeye, igitaramo rwose kizaba kibera mu karere ka Huye, ahazwi nko kuri kaminuza SDA Church cyangwa se itorero ry'Abadivantisite umunsi wa karindwi riri hano i Butare cyangwa se i Huye. Uvuye mu mujyi umanuka werekeza kuri kaminuza y'u Rwanda, kuri UR cyangwa se University of Rwanda. Ahangaha rwose ku bantu bahageze baba bahazi, ni impande za hoteli yitwa Baltos Hotel. Ni igitaramo rero kizaba cyateguwe na korali yitwa God's Flock Choir. Kizaba ku itariki 9 z'ukwezi kwa 11 2024, aho bazaba rero badushyirira hanze umuzingo w'indirimbo. Ni indirimbo rero bazaba bashyira hanze rwose, kikaza ari igitaramo cy'akataraboneka, igitaramo kimeze neza cyane. Ndakora rero kuzakitabira. Ni igitaramo tuzaba turi kumwe n'iyo korali yitwa God's Flock Choir. Kuri Mura TV tuzatuhabereye 5 kuri 5 tubarangira gahunda zose uko zigenda zikurikirana, na gahunda nimwe uzacikwa. Reka nkurake rero kuzaba hibereye face to face, bizaba rwose ari ibicika, kuko tuzaba turi kumwe na korali zizaba zasuye zaje gufasha kurocinga cyangwa se gushyira ahagaragara izo ndirimbo. Hari korali rero yamenyekanye cyane, ni korali yakunzwe cyane mu Rwanda, ni korali yubatse amateka menshi mu Rwanda, haba mu Rwanda, muri Afurika ndetse no mu yindi migabane. Iyo nta yindi rero ni korali yitwa Ambassadors of Christ. Ntago hazaza Junior, ahubwo hazaza ambassador, senior ambassador, niyo izaba hibereye. Ndakurarikira kutazacikwa. Ni igitaramo cy'akataraboneka, kuhabura ni ukunyarwa zigahera. Hari abantu benshi mukunda umuririmbyi witwa Sarah Sanyu. Ndakurarikira kuzaba hari nawe rero nkusuhuza cyane. Niba ukunda uwo muhanzi akaba n'umuririmbyi mwikorari Ambassadors of Christ, uzaba hari rwose wirebere kuri ibyo byiza. Hanyuma rero tuzaturi kumwe na korali yitwa Jasper Singers yo kuri kaminuza SDA Church, ndetse n'andi makorali atandukanye y'ahangaha. Ndakubwira ngo izi korali ushobora kuzumva mu mazina tuzivuga utarazibona ziri gupresent live, ukumva wenda ni ibintu utari kumva neza, ariko reka ngwera kiri kuzaba hari. Ni ibintu muzakunda cyane, ni ibintu uzakunda. Rero ni igitaramo kizaba ku itariki 9. Ku itariki 9 nibwo igitaramo kizaba kibaza ukwezi kwa 11. Reka mbabwiye ngo mutegura iyo myenda muzaza mwambaye, mwifure muyibika amakote. Ikindi kandi nanone kuko ni igitaramo kiba kitabiriye n'abantu benshi cyane, ndakurarikira kuzazinduka mw'abantu mwe. Uzazinduke wicare imbere, gufotora biremewe, gufata video biremewe, uzaze wicare imbere wirebere uko bizaba bimeze. Gahunda zose zikurikirana 5 kuri 5. Ambassador iririmba ureba, Jasper Singers bamanuka kuri stage wirebera. Hanyuma rero na korali nyirizina navuga ni nk'umugeni wo kuri uwo munsi uzaba hari, ariyo God's Flock Choir cyangwa se umukumbi w'Imana, bazaririmbe naho wibereye hafi aho ngaho uwirebera. Reka rero dusoza iki kiganiro, abantu mwifuza ko twazakora ikiganiro live, mutwandikire muri comment.
abantu bakunda imwe muri izi kwaya cyangwa se wumva ufite amatsiko yo kuzaza kureba izi korali, yaba Ambassadors of Christ, haba iyitwa Jasper Singers cyangwa se God's Flock, namwe mutwandikiye muri comment. Ariko cyane cyane comment ndi kwifuza cyane ni comment za live. Abantu mwumva mwifuza ko twakora ikiganiro live, twatumiye bamwe mu baririmbyi b'ikorali bakatuganiriza ku by'icyo gitaramo, nabo mukababona impano bafite, ikintu bazaba duteganyije kuri uwo munsi. Mutwandikire muri comment mutubwira ati live irakenewe, nako tuzaza rero bidatinze cyane tubagezaho iyi live. Tuzaba turi kuganira nabo twabatumiye, abicaye hano muri kubareba gatanu kuri gatanu, gahunda zose tuzibagezaho uko zigenda zikurikirana. Bazatubwira byinshi rero kuri iki gitaramo. Abantu bumva rero ikenewe muratwandikira muri comment, niba mubona idakenewe cyane nabwo kabisa ntabwo twakwirirwa tuyizana mutayikeneye, ariko niba rwose mwumva mwifuza kuzabona iyi live mutwandikire, tuzababwira bazi badushishikariza iki gitaramo, namwe mubirebera murebe ko bafite impano. Ndabwira ngo ni korali ifite impano, bararirimba neza cyane, ni korali isusurutsa abantu, ntuzabure. Ni igitaramo kiryoshye. Nayibaze korali Ambassadors of Christ bazaba bamanutse baje i Huye. Ni byinshi cyane rero, reka njyewe mbesubikiye ahangaha. Turabakunda cyane. Njye nk'ibisanzwe ni Gift Imura, iyi ni Imura TV. Ciao ciao.